Yes, turongeye turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Nk'uko rero mubizi, iyi ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited ibagezaho imitungo itimukanwa, igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tubafasha kumanaginga imitungo yanyu, tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Si ibyo gusa rero, kubera yuko rwose tubasha no kubashakira ibyangombwa byo kubaka ndetse tukabubakira kandi neza vuba, ari nako kandi tubashakira ibyangombwa byo gusana cyangwa se kuvugurura. Mukomeze rero mukande subscribe, komeza ukande subscribe wowe utarabikora, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, tujye tubana umunsi ku wundi, 5 kuri 5, ukore share rwose. Nk'uko rero muri kubibona ku masikrini yanyu, turi kubereka ikibanza cyiza cyane. Ni ikibanza cyiza cyane giteretse, kiri ahantu heza cyane kuri kaburimbo, kandi kikaba no ku muhanda w'igitaka. Ni ikibanza kiri hagati y'imihanda ibiri mu by'ukuri, ku muhanda umwe munini wa kaburimbo principale n'undi muhanda w'inyuma yacyo w'igitaka ujya muri karitsiye. Iki kibanza rero kikaba kiri hano mu mujyi wa Kigali rwagati neza rwose, ahazwi nko mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali. Ubundi iyi niyo Kigali ya nyayo, ahazwi cyane nka Norvège. Iki kibanza kiri Norvège, akaba ari ikibanza kiri kugurishwa. Ni ikibanza kiri kugurishwa kandi tukakigurisha amafaranga mu by'ukuri atari menshi ugereranyije n'aho kiri, kuko ni ikibanza kiri kuri kaburimbo kandi kikaba gikora ku mihanda ibiri. Ikibanza rero akarusho kacyo, kiri imbere y'icyapa cya bisi. Ni ikibanza kiri muri R1, ni ikibanza kiri muri R1 cyangwa se residential category ya mbere, aho ushobora kubaka inzu ya cadastre cyangwa se kubaka etage yo guturamo isanzwe rwose. Si ibyo gusa rero, kubera ko bitewe n'imiterere y'iki kibanza, kuko kiri kuri kaburimbo principale, kubazi Norvège ukiva i Nyamirambo rwose urenze aho bita Kitabi, hamwe hacunshumuka amanuka cyane, noneho utangiye gufata umurambo utambika utaragera kuri sitasiyo ya SP, hino gatoya niho kiri haruguru y'umuhanda. Iki kibanza rero, kubera imiterere yacyo myiza n'ukuntu kiri kuri kaburimbo principale, ni ikibanza kiteye neza, ushobora gukoreramo ibikorwa byose ushaka. No mu gihe waba utaracyubaka, ni ikibanza wabyaza umusaruro. Ni ikibanza ushobora kumenamo imicanga ukayicururizamo, ukahakora amapave cyangwa amakostara cyangwa amabrokisima, ukaba ubicuruza mu gihe waba utaracyubaka. Si ibyo gusa rero, kandi ni ikibanza ushobora no kubakamo kuri inzu z'ubucuruzi kuri kaburimbo nini, ukashyira nk'imiryango y'ubucuruzi, akaba ari aka etaje, mu gikari ukashyira cadastre nziza yo kwituriramo, cyangwa se etaje yo kwituriramo isohokera kuri wa muhanda wundi wo haruguru, cyangwa se nasohokera imbere. Ushobora gukora, mbese ni ikibanza nyine mu by'ukuri gisaba nyine ngo ugitekerereze, we kugipfusha ubusa, ucyubakemo ibintu bigezweho wakibyazamo umusaruro ufatika. Iki kibanza rero mu by'ukuri kiragurishwa. Kigure, tugushakira ibyangombwa. N'ubundi gifite ibyangombwa byo kucyubaka rwose, kirabifite, nubwo twavuga ko byarangiye ariko wabyongereje, ariko noneho ushobora gushaka ibyangombwa byawe bijyanye n'ibyo wifuza kucyubaka. Nyiracyo rero kubona ikibanza nk'iki ngiki ukavuga ngo uragipfusha ubusa ucyubakemo inzu za feke, yahisemo kugishyira ku isoko, hanyuma rwose ikintu ufite itungo rikakugoboka, iki kibanza wakigurira kandi ukakigura ku mafaranga make cyane. Iki kibanza rero rwose turagishakamo amafaranga make cyane, nta yandi, ni miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda, kandi miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda ziganirwaho. Iki kibanza wakegukana ukagikoresha ibyo ushaka byose, dore ko kiri no ku murongo wa sitasiyo, bivuze ngo bwaba ubucuruzi, byaba gutura, icyo ari cyo cyose wakihakorera rwose kuri iki kibanza. Ni imari mu by'ukuri, ntabwo muri iyi minsi bisanzwe hano mu mujyi wa Kigali rwagati wabona ikibanza cyiza kuri kaburimbo nini rimwe n'igikora ku mihanda ibiri, ukakibona munsi ya miliyoni 120-150, ntabwo bisanzwe. Iki kibanza rero ntikigucike, ni miliyoni 60 zonyine kandi ziri negosiyabule. Niba rero wagikunze, waduhamagara kuri 0788
48 67 97 cyangwa se 07 81 2 inshuro 3 0 1 2 3. Si ibyo gusa rero kuko ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, TikTok, WhatsApp channel, zabaye nyinshi hose ariko tuba turiyo. Turi Nzuri Market, we are there everywhere today and every day anytime. Nzuri kabisa turahabaye. Komeza ukande subscribe wowe utarabikora, ukore kukazogera, ukore share, ukande sabone wowe ukoresha ururimi rw'igifaransa. Tujye tubana umunsi kundi 5 kuri 5. Nyamuneka ngwino tukurangire, tukugurishirize cyangwa tukugurire ibintu bidafite ikibazo na kimwe. Iki kibazo rero ntikigucike. Iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami. Ni karibu cyane, tubaye ikaze. Ciao ciao.